turagarutse nyuma yo kumara guherekeza amize no kuragumye kwibabwira turagenda tugira ibihe byiza bigiye bitandukanye. Tayari Gisubizo ministries twamaze kubana bari kumwe natwe muri studio. Berite kora akazi kose abanyarwanda bete babona byihuse ngira mubona ko nabakobwa n'inkumi basa neza basobanutse ndetse n'abasore b'ibikwerere bameze neza. Gisubizo rero mumaze iminsi muri lokale ngo muri gutegura concert mwakaniye namwe biragaragara mubanze mubinyumvisha mu ndirimbo ebyiri mucuranze turi tayari tugende. Hallelujah,
gitangira kutwereza ubutumwa bugufi kuri WhatsApp 0782417775 gatandatu umurongo wo guhamagaraho mukanya baraba kuri ekra zanyu mutangire mutubwire ko mwakiriye Gisubizo ministries mwagiye mubana nabo mu ndirimbo zigiye zitandukanye siko bwa mbere tubakiriye gusa bameze neza usibye no kuba basa neza ariko banaririmba neza. Aline fata microphone uduhaka umucuranzi mutabare shaka kantu runaka dukubita mwitemo muhurirayo. Haracyabura gatariko tekinike zose zihamagare kabisa tubyumve aha ibyo kurya by'amasasita turimo turabibaha neza abantu bamaze kwegerana n'ameza cyangwa se kuringanira nayo cyangwa se gufata ibyo kurya ntekereza ko mwamaze kugubwa neza kandi murimo muranaryoherwa. Umurongo wo guhamagaraho ngira ngo berite kuri tekinike bahita duha iyo nimero 0858832432 mu kanya gato ndaza kubakira mugire icyo mutubwira uwo yari Aline hanyuma witwa nde? Banika Shani nawe duhe rwose. Twagiriwe
twagiriwe na Yesu aruburizi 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 bukomeye aruburizi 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 bukomeye aruburizi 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 bukomeye ari baba ari imbabazi ari baba ari imbabazi ari imbabazi zikomeye ari babazi ari imbabazi za Yesu ari imbabazi ari imbabazi zikomeye dufite gutinya habe na gato ubuzima kuko bwacu ubuzima bwacu buri muri we dufite gutinya habe na gato ubuzima kuko ubuzima bwacu buri muri we aba mu byago haba mu byago ndetse no mu makuba aturindisha babasagira aba mu byago haba mu byago ndetse no mu makuba aturindisha aturindisha babasagira kuba turiho kuba turiho n'ubuntu bwayo kuba turiho n'urukundo rwayo kuba turiho n'ubuntu bwayo kuba turiho n'urukundo rwayo iyo turyamye dusinziriye tugenda mu bihe cyangwa iyo tugenda mu mihanda iyo turyamye dusinziriye tugenda mu bihe cyangwa iyo tugenda mu mihanda turindwa n'imbabazi zayo turindwa n'imbabazi za Yesu turindwa n'imbabazi zayo turindwa n'imbabazi za Yesu kuba turiho kuba turiho n'ubuntu bwayo kuba turiho n'urukundo rwayo kuba turiho n'ubuntu bwayo kuba turiho n'urukundo rwayo ati Baganizi turagushimira kuba wadutumiriye abo bana b'Imana ndamukiriza uwo mukobwa w'iburyo bwawe imisatsi myinshi turabashimiye akira ikiganza nawe ufite myinshi akira ikindi hanyuma ku murongo wa telefone kuri WhatsApp namuranye nasa mu butumwa bwanyu ubwo nabari bwota amasi mwese turabifuriza kugumya kugira ibihe byiza ngo mudukurikira muciye kuri /Isango Star rawa ukabasha gukanda Analytical TV live ubasha kureba Isango Star cyangwa se kuri application yitwa Vuga aho naho ubasha kubonaho Isango Star. Hanyuma reka ku murongo wa telefone mbakire mwanze mu mbwiriko mwakiriye Igisubizo ministries turabafite mu kanya gato turagenda twumva ibihangano byabo bigiye byagiye bikundwa mu gihe gitandukanye. Ku murongo wa telefone 0785834262 utubwira uko we hari umuntu kwagera mwaza kuza kumutwoherereza. Allo Isango Star. Allo Isango Star. Allo twakwakiriye witwa ndoherereye he? Nitwa Allo Turakumva neza. Merere Nyamira. Witwa nde? Nitwa Ange. Gira icyo ubwira Igisubizo ministries turi kumwe hano. Ange. Icyo nayibwira nuko iririmba neza.
noneho ahangaha ariko ntabwo bari kuturyohereza ku buryo byatuma tuza kwishima. babakorera ibintu bizatuma muza mwishimye muri konseri. cyane. Urakoze cyane rwose utinze gukupa. Bashaka ko musirimba kandi mukanya turaje ducekemo. Hanyuma ku murongo wa telefone uwo yari Ange Inyamirambo, wowe urahagana hehe, witwa nde, uhereye hehe? Hari wamaze kuhagera, turi tayari kumwakira. Allo Isango Star. Halo, Twakwakiriye, witwa nde, uhereye he? Nyagatare. Yego. Ijambo two Imana turi kumwe. Yego. Urakoze cyane. Wari Nyagatare. Hanyuma abandi muhereye, telefone ebyiri za nyuma twisubira mu gitaramo nyirizina, ndabizi icyo mushaka n'indirimbo. 0858832462. Hari umuntu ageze ku murongo Berite twamwakira. Allo Isango Star. Allo. Kwakwakiriye, witwa nde, uhereye he? Uwimana mbereye Rwamagana. Gabanya volume ya televiziyo yawe rwose ntabwo bihura. Aha, ngira ngo niba ugiye kuduhamagara ugomba kubanza ukagabanya volume ya televiziyo yawe mbere y'ibindi byose, hanyuma ibintu bikaza gukomeza bimeze neza. Naho nushaka kuduhamagara washyizemo volume ya televiziyo yawe, ibyo wari urimo urumva nibyo nyine ukomeze kumva. Nizanyira mu bande gusa, kereka umuntu uzikumbuye udaheruka mu misozi niwe wabikora. Allo Isango Star. Allo. Allo. Kwakwakire, vuga cyane, witwa nde, uhereye he? Wo yagiye. Turabura umwe wenyine tukarekeraho. Ku murongo wa telefone 0785832462 hari umuntu wageze twamwakira. Uwa nyuma. Allo Isango Star. Allo. Kwakwakire, witwa nde, uhereye he? Kinura ku ministries. Uherereye? Kinura ku ministries. Yamaye. Aha, niki wabwira rero abana b'Imana turi kumwe? Niki wabwira abana b'Imana turi kumwe? Cyangwa nabwira. Baririmba neza cyane. Urakoze cyane. Ikigaragara nuko mudukurikiye muri benshi, telefone reka tube tuziretse kuko turacyafite byinshi dushaka kumva mwaduhishiye kuri uyu munsi. Hari indirimbo mwagiye muri abantu bagiye bamenyaho cyane. Ndagira ngo tuzinjiremo ebyiri mwavuga muti izi ngizi zarafashe kabisa, zikora akazi kose, zikora umuti, abantu barazikunda. Muzishake ebyiri kabisa tuzinjiremo, hanyuma tugaruke mu kanya mutubwira rokare mumazemo iminsi icyo muri kudutegurira. Twagiye.
rikomeze uri buye rizima rikomeze uri buye umuntu wakunze iyi ndirimbo ku murongo wa telefone wamaze kuhagera natubwire uko yumva amerewe muri kano kanya. Umuntu wakunze iyi ndirimbo akumva rwose Isango Star. Allo? Allo? Oui, ririmba gato kuri indirimbo. Harina igiza gusa. Naho gusa. Urakoze cyane, Imana iguhe umugisha. Utwanduherereye he? Yitwa Florence, nherereye Kimironko, turiko turabemera cyane. Yego. Kuhabura ni ikosa rikomeye. Urakoze cyane. Ya, wansubize cyane turabakunda. Reka tugupepera ariko. Turagupepera rwose ugira ibihe byiza. Basuhuze bose cyane kandi babwire ngo isabukuru nziza kuri Benoit. Ufite isabukuru turi kumwe hano nahaguruka. Mucurangire muririmbire isabukuru nziza. Genda gake gashoboka rwose tumuririmbire neza. Ugira umunsi mwiza wibuka itariki wavutseho. Ugira umunsi mwiza isabukuru nziza. Hanyuma korali yose rongora muririmbire. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Joyeux anniversaire, joyeux anniversaire, joyeux anniversaire Benoît, joyeux Yeho umutsima waruvuze gukatirwa buri uraza kwatumenyesha ikiganiro kirangiye. Urakoze cyane Benoît, no kwifura isabukuru nziza nawe ntekereza ko wishimye. Hanyuma Gisubizo ministries twaburaga indirimbo imwe abantu nabo babaza usibye ko iyo ngiyo yafashe cyane. Hari indi. Igitaramo ngutuye ikubera umubavu uhumira neza mwami waranyumvise ubwo nagusengaga akira amashimwe yanjye mana
akubere akira indirimbo yanjye ngutuye ikubera umubavu uhumurira neza kandi waranyumvise ubwo nagusengaga akira amashimwe mwami akubereye akira indirimbo yanjye ngutuye ikubera umubavu uhumurira neza kandi waranyumvise ubwo nagusengaga akira amashimwe mwami akubereye ibihe byangezeho bintera kwiheba nareba imbere yanjye ntabona umwijima niko kugira ubwoba ndataka cane nkamiko wambwiye ko utazansiga njyenyine mbega urihe Yesu urihe mbega urihe Yesu urihe ibihe byangezeho bintera kwiheba nareba imbere yanjye ntabona umwijima niko kugira ubwoba ndataka cane nkamiko wambwiye ko utazansiga njyenyine mbega urihe Yesu urihe mbega urihe Yesu urihe geraho nshobewe ncitse intege niko kubijwi iwe rimbwira riti uru rugendo rwawe ni jye warutangije ni nanjye uzarusohoza amahoro uru rugendo rwawe ni jye warutangije ni nanjye uzarusohoza amahoro nguhetse ku mugongo wanjye ntacyo uzaba we uhetse ku mugongo wanjye ntacyo uzaba nguhetse ku mugongo wanjye ntacyo uzaba we uhetse ku mugongo wanjye ntacyo uzaba urarizwe ntacyo uzaba we uhetse ku mugongo wanjye mugongo ntacyo wanjye uzaba Imana irakuzi ikwitayeho uhetse ku mugongo wanjye nshuti we ntacyo uzaba bikwiye abashuti witinya muvandimwe we humura we uhetse ku mugongo wanjye mugongo wanjye ntacyo uzaba uhetse ku mugongo wanjye ntacyo uzaba we uhetse ku mugongo wanjye ntacyo uzaba ndaguhetse ndaguhetse ku mugongo uhetse ku mugongo wanjye yego yego ntacyo uzaba ndaguhetse ku mugongo wanjye ntacyo uzaba we uhetse ku mugongo wanjye yego yego ntacyo uzaba ndaguhetse ku mugongo wanjye ntacyo uzaba nshuti we uhetse ku mugongo wanjye ntacyo uzaba ndaguhetse ku mugongo ntacyo uzaba we uhetse ku mugongo wanjye ntacyo uzaba ndaguhetse ku mugongo wanjye ntacyo uzaba we uhetse ku mugongo wanjye ntacyo uzaba ndaguhetse ku mugongo wanjye ntacyo uzaba uhetse ku mugongo wanjye yego ntacyo uzaba urarizwe ntacyo uzaba we uhetse ku mugongo wanjye ntacyo uzaba uhetse ku mugongo wanjye ntacyo uzaba we uhetse ku mugongo wanjye ntacyo uzaba twari dutangiye gushyuha harabura gato turashaka ko tunasirimbaho gatoya dushyire mu mwuka tubanze tuwinjiremo neza.
uje wese agusanga aruhuka umutima moko baho kwe tubona amahoro uje wese agusanga aruhuka umutima moko baho kwe twicare gatoya turuhukemo gatoya ariko mbere yuko duha ijambo umuyobozi wanyu dushyiremo afitiye byinshi turimbe karefu
umutima. Bararenze kabisa konseri tuzaza nibatubwira aho izabera nuko bizaba bimeze. Ni Kadenesi mu gasura indirimbo zabo rwose zimeze neza. Ati mwatwije muri weekend neza, Imana ibaho umugisha kandi bakomereze umurimo wabo. Ati baha imbaraga n'ubwenge, gusa sinabura gushima ubuyobozi bwa Isango Star buhora butugezaho ibyiza bitandukanye. Kadenesi mu gasura nawe ugira ibihe byiza. Mumpere mikoro umuntu wambaye karuvati hariya arayifite imeze neza, iravuga neza. Hanyuma rero reka banze bagushyire kuri kamera ngira ibyo nkwibariza. Aha Berite mutunga ikintu niko bavuze. Aha ngira ngo banze bakubone namara kuko ndatangira nkubaza. Mwamubonye n'umusore mwiza usobanutse. Iri tsinda rero Gisubizo ministries ni itsinda risa naho rikomeye kandi rigari, rigizwe n'abantu benshi abari mu Rwanda n'abari bwota amasimbi. Mwari mumaze iminsi abantu batababona, bigaragara ko mwasaga ntamwe muri lokale mwari murimo ndetse mutaranavamo. Iduhisha iki? Nkuko wari ubivuze mu by'ukuri lokale yacu nta kindi babwira ngo dutegure abanyarwanda ikintu cyiza kandi kizabafasha kwinjira mu mwuka wo kuramya Imana. Dukurije ibyo tuboneye aha ngaha, konseri izabera bose yazabera kuri Serena, hariya kuri tent ya Serena, yego, tariki 2 z'ukwa 12. Umuntu uzayizamo azitwaza iki? Umuntu uzayizamo nta kindi, azaza yitwaje amafaranga make, ibihumbi 5, ibihumbi 10, ndetse n'abantu bishize hamwe abantu 8 bagafata table y'ibihumbi 160, ari abantu 8. Urumva ari amafaranga makeya mu by'ukuri yo kugira ngo tuzabane muri umwanya. None ko abantu bazaza kubareba, ayo mafaranga ntabwo twavuga ko ari igiciro cyo kwinjira, ushatse kuvuga ko ari amafaranga yo kubashyigikira. Ni iki gitumye mugiye kwaka abantu ayo mafaranga? Ni iki muzabaha kuri uwo munsi? Nkuko abantu babizi, mu kwezi kwa 5 k'uyu mwaka turimo twakoze concert twise Worship Legacy season 1. Twayikoreye hariya ku rusengero rwa CLA. Twarimo dushutinga cyangwa se dufata amashusho y'indirimbo zacu arizo tuzamurika tariki 2 hariya kuri Serena. Ubwo rero abantu bahabaye bazi uburyo twabaye mu mwuka wo kuramya Imana, kandi niyo nsanganyamatsiko yacu no kugira ngo dukore ibitaramo bifasha abantu kwinjira mu mwuka no kuramya Imana mu by'ukuri. Niyo mpamvu twise iki giterane Worship Legacy. Ubwo rero iyi ni season 1 tuzaba tugiye kulaunchinga kuri iyo tariki. Mu yandi magambo, kwinjira ni ubuntu, ariko mbere yuko winjira ukabanza ugashyigikira korali. Rega burya abantu bakunda ibyiza ariko batagizemo uruhare. Iyo David nawe uyirebye ukavuga uti nanjye nayigizemo uruhare, hari icyo nakoze, tanga makeya bagukubite David wicare muri concert uryoherwe, ibintu bishobora kugenda neza. Bitavuze ko wamaze no kuyigeramo utanavuga uti mfite ibintu 100 reka mbikuremo mbitange nshyigikire mu Imana. Mu yandi magambo, ibyiza uzaba ugiye kureba uramutse kubyishyura ntiwabona icyo ubyishyura. Ngira ngo rero turi hano kugira ngo bantu batazahaboneka namwe mugire ibihe byiza. Harimo abarwayi, abari kwa muganga, bari mu bigo bitandukanye batabasha kuboneka, bari bwota amasimbi, namwe turi hano kugira tubasogongeze. Ariko kandi uwasogongeye neza, ufite umwanya, uzafite n'igihe cye, namubwira ngo niba ukeneye kuryoherwa no kugubwa neza uzitabire iyo concert. Izaba tariki zingahe? Tariki 2. Haburi cyumweru cyose. Haburi cyumweru kimwe. Ni nko ku cyumweru nk'uyu munsi. Ubwo ni tariki 2 z'ukwa 12 izabera hariya kuri Serena, Serena Hotel kuri tent yaho ngaho. Saha zingahe? Guhera saa 9. Dutangiye kugeza saa 2 z'ijoro. Muri kumwe na bande rero? Tuzaba turi kumwe n'amatsinda menshi, tuzaba turi kumwe na Healing Worship Team, tuzaba turi kumwe na Shekina Masoro, tuzaba turi kumwe na Prosper Nkomezi, ndamubona muramuzi, tuzaba turi kumwe na Bosco Nshuti, yego, nawe n'undi muhanzi uzwi cyane kandi ufasha imitima y'abantu. Yego. Nanone tuzaba turi kumwe n'umuvugabutumwa na Pastor Edmo Kivuye, ni umushumba w'urusengero rwa Vivant Bujumbura, ariko azaba ari hano kugira ngo duheshe umugisha twumva ijambo ry'Imana. Mu yandi magambo, umuntu ukeneye kuryoherwa azaba hari. Hagati aho twari twibagiwe itsinda rya The Blessings Family. Abo nabo ni inshuti zacu kandi bajya bafasha abantu benshi mu kubyina, bahimbaza Imana muri ubwo buryo. Nabo nuko ngo nabo bazaba hari. Aha, ntekereza ko bizaba ari ibihe byiza. Uwabashije kubirabukaho gatoya hano azagira ibihe byiza birenze ibyo arimo arareba hano. Hanyuma rero muzaririmba muri bangahe? Reka tujye no ku bakobwa rero.
mukurikije uko muri kurepeta muri iyi minsi murabona muzaba muri nk'abangahe ugereranyije korali yose? murakoze ndibaza yegereza mikoro. murakoze tuzaba tugera muri 40. Muri 40. Aha. Hanyuma Arinde, ukurikije ukuntu muri kwitegura urabona muzakora ibintu bimeze neza? Yego, tuzabagezaho ibintu mutarabona. Hanyuma rero turagira ngo Gisubizo mudusezeranire yuko mutazongera kujya muri lokale igihe kirekire. Kuva mu kwa gatanu kugeza waraciyemo agahe, mujye mugerageza ku updatinga rwose abakunzi banyu kugira ngo nurusheho kugenda neza. Gusa DVD ntago ari ikintu cyoroshye, hari n'abafata umwaka bayitegura itararangira, ahubwo mwebwe birihuse cyane. Ntekereza ko ari DVD izayimeze neza kandi izafasha imitima y'abanyarwanda muri rusange, ndetse kandi ninasohoka mbere yuko inasohoka ubundi banza guca no tukayironshinga abanyarwanda bakayibona, bamara kuyibona mukabona kwimurika, niko bizagenda. Hanyuma rero ubwo n'abandi mutazanye mwese reka tubashimire, bakoze cyane ko baba babemereye kuza. Turimo turasoza, ariko mu gusoza mugiye kudushakira indirimbo ebyiri tugiye gusorezaho, kugira ngo tugushe neza abanyarwanda bari mu rugo, ariko kandi tunabashishikariza kuzitabira iyi concert. Ariko se iyi DVD igiye gusohoka ni ya mbere, ni volume ya mbere, bitabujije ko hari izindi ndirimbo zagiye zisohoka mbere yayo zitari kuri iyo volume. Okay. Audio no kwa ngo iyi video ntago izabihekejwe na audio se? Ubundi umwihariko w'iyi video yacu nuko twafashe amashusho n'amajwi byose cyane hamwe. Okay. Twatekereje bya bindi rimwe na rimwe kugenda tukicara ahantu. Oya vuga ngo twatekereje bya bindi tuyatubona by'iburayi bakora. Natwe turabikora. Yego. Bivuze neza, twatekereje ikintu gikomeye. Ntago ari bya bindi byo kwanga nagiye ngo muri studio nkora audio ngo ndangije nkora video, byaraho biri live nibyo kuzabanyarwanda. Ni live n'umwihariko w'iyi video rero abantu bazaze bari bumwuka, abantu bari barimo bahimbaza Imana. Byo kuri ni video nziza, wabashe kubona ga highlight gatoya twashize hanze kagaragaza uburyo igiterane cyari kimeze mu by'ukuri, byari bimeze neza cyane. N'abasigendaza kuko bakumbaga nkoranyambaga kugira ngo ibintu birusheho kugenda neza. Hanyuma rero Gisubizo ministries turabashimiye cyane kandi turayifuriza kuzagira concert nziza ndetse n'ubufatanye bwiza, kuko Isango iyo tubiyambaje iteka ryose muraza, sinshuro ya mbere muje. Hanyuma rero mu gusoza, ubu hari abantu bari kurya bananiwe kurya bavuga bati ibintu turi kubona bimeze neza. Hari abantu bari kwa muganga barwaye bavuze bati tureguka ari uko ikiganiro kirangiye. Hari n'abari muri gereza banze kujya kurya ariko bati natwe turagujya turebe. Abo bantu bose mubashakira indirimbo ebyiri dusoreza aho zituma bajya mu mwuka wo kumva yuko bahazi. Twagiye mucuranza.
birashoboka birashoboka ntabwo igitererana haleluya abayitakira ihora ibaba hafi ikabasubiza ntabwo igitererana abayitakira ihora ibaba hafi ikabasubiza ngwino mwami udusange udusure utwiyereke haleluya turagukeneye utube hafi turakwifuza turakwizeye nuduhemuka ngwino mwami udusange udusure utwiyereke turagukeneye utube hafi turakwifuza turakwizeye nuduhemuka utube hafi turakwizeye kandi ntago ujya uhemuka. Hanyuma rero indirimbo hanyuma dusoza.
kwamamaza ko wampinduye uw'agaciro wandemeye Yesu amahoro n'ibyishimo mu buzima bwawe sinzahwema kwamamaza wampinduye ko wampinduye uw'agaciro wandemeye amahoro n'ibyishimo mu buzima bwanjye talalala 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 amahoro n'ibyishimo mu buzima bwanjye talalala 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 sinzahwema kwamamaza ko wampinduye uw'agaciro wandemeye amahoro ibyishimo mu buzima bwanjye wandemeye Gisubizo ministries turi kumwe murumva bari kubategura byiza bitangaje ko kandi banafite n'amajwi meza banaririmba neza. Reka tubashimire mwakoze, Imana yo mu ijuru ibaho umugisha kwa mwabanye natwe. Hanyuma afite byinshi rero dufatanye mu biganza twagiye. Motigaza,
ngira ngo rero dushoreje hano akaryoshye nawe ugahora mwitama birumvikana niyo mpamvu tugomba gusura kugira ngo urundi biganiro bikomeze mu kanya ku isaha isa 8 urubuga rw'itangazamakuru ruba rumaze kwasesekara duremo barabitunganyiriza ibigiye bitandukanye kugira ngo bize kuba bimeze neza. Abo twabujije gukora imirimo rero mbaye uburenganzira ni mujye kuyikora, abo twabujije kurya ni murye, abo twabujije kuvaho bari muhaguruke mujye mu zindi gahunda. Nuko byari bimeze kuri uyu munsi, byari bimeze neza. Nuko cyumwe gitane ko bizaba bimeze bikizagikora cyo ko bizaba bimeze tuzasoza umwaka ibintu bimeze neza. Cyumwe gitane dufite EP gisari cyumwe gikurikiwe nanone twaba dufite Care International, abantu bakunda ibintu by'ubwenge, amajwi y'ubwenge, tuzaba turi kumwe na Care International. Icyumwe gikurikiye gitaha ngira ngo bizaba ari uburyo. Hanyuma rero mwese mwadukurikiye, mwese mwaduha ibitekerezo, abohereje ubutumwa bugufi, abari bwo Tamasimi n'abari mu Rwanda, aho tubashe gusoma ubutumwa bugufi, aho tubashe kwita ku telefone ko muri benshi mwese mutababarire, turabakunda. Isango Star TV nyenyeri muri cya rubanda, ibyiza nk'ibi ntandi wabisanga usibye ahanga ku Isango Star. Reka mbabwire ngo amahoro n'imigisha bituruka mu mpare nke z'igihugu cyacu bibane namwe mwese. Bye.